Zacu, mumeze neza? Ndabizi ko hari bitameze neza muri iki gihe kitatworoheye, ariko icyo nshobora kubabwira gusa ni uko mugomba gukomera, cyane cyane ku Banyamulenge mwese aho mugiye muherereye, mukomere kuko muri iki gihe nyine ni igihe mvuga ko kigoye ku buri Munyamulenge. Ntabwo mvuga, ntabwo ari bose, ariko ndakeka n'utameze nabi muri iki gihe nyine hari ukundi kuntu nawe ameze. Ariko mukomere Abanyamulenge babuze abacu, twabuze abacu mu Gatumba, turi mu bihe bitatworoheye, ariko dukomere. Nk'ibisanzwe twongeye twagarutse hano kugira ngo tubashe kubana, dukomezanye ku munsi wa none. Mbere na mbere ntari nakomeza, nk'ibisanzwe murambabwira ngo mudusharingire ibiganiro, mudukorere subscribe ku babonye batubonye bwa mbere, mudukunde. Icyo nicyo kintu mpora mbasaba umunsi ku wundi. Rero dufite n'ubundi umutumirwa nk'ibisanzwe, ntabwo ari umutumirwa, ni mwenyeji wa hano, asanzwe hano. Rero mukomeze, muzaba mukomeza mumubone hano, mumubone hano, ntimukamwakire nk'umushitsi kuko ni umusangwa wa hano. Tubanje kumuha ikaze abibwire ko batubonye bwa mbere. Akaza neza. Urakoze. Amazina nitwa Mukobwajana Aime, ukorera ku kinyamakuru ca Mudagiri TV, aho niho mwadusanga. Rero mudukorere share, subscribe, turabasabye kugira ngo mudukorere subscribe, share na comment. Ni ingenzi kandi ni inkunga ikomeye cyane muzaba muduteye. Kandi ikindi, mukomeze mudukunde, natwe turabakunda. Rero uyu munsi nagarutse kuri no televiziyo yacu ya NCTV kugira ngo twongere tugire ibyo dusangira byiza. Nk'uko mubizi, ntabwo dufite byinshi tubarusha, ariko dukeya tuzi turakomeza dusangire ibyiza bibera kuri runo rubuga. Rero mukomeze mudukurikirane kandi mukomeze mudukunde. Uyu munsi ngira ngo nakomerezaho. Ntariwe, wakomereza. Uyu munsi ni umunsi turi mu bihe byo kwibuka abacu bazize uko uko baremwe. Baremwe. Rero muri ibihe bitatworoheye, turi muri ibyo bihe byo kwibuka, niyo mpamvu twaje muri iyi sura. Ntabwo twaje mu isura y'ibyishimo n'umunezero nk'uko bisanzwe, duseka twishimye. N'ubundi twaje kugira ngo tugire ibyo dusangira. Rero muri ibi bihe byo kwibuka abacu bazize uko baremwe, niki twabivugaho? Murakoze cyane. Bantu bacu dukunda, inshuti zacu, abadukunda namwe twese muri make turabakunda uko mwese muri inshuti nziza. Kuri aka kanya mbahaye impore mwebwe mwese nk'uko nari nabivuze, kandi ngitangira nababwiye ngo tugomba gukomera. Uyu munsi wa none dushaka kuvuga nyine hejuru yo gukomera. Ese muri ibi bibazo turimo by'agahinda turashobora gukomera gute? Nicyo tugize ngo tuganire kuri uyu mwanya. Nimukomere. Kandi ikintu cya mbere ugomba gukora kugira ngo ubashe gukomera, ndavuga selon nuko mbyumva, mugenzi wanjye avuge selon nuko abyumva, namwe mufite ukundi kuntu mubyumva. Icyo mvuga hejuru yo gukomera muri ibi bibazo turimo by'agahinda byo kwibuka abacu badusize, twibuke tuniyubaka kugira ngo tube bashasha, twongere duheshe abacu ishema babashije kudusiga muri kiriya gihe bazira uko baremwe. Rero uko mbyumva, ikintu ugomba gukora wowe ubabaye muri iki gihe, gerageza wiyumve ko koko ubabaye. Gerageza wumve ko kuko uri mu kibazo cyo kwibuka, uri mu gahinda ko kwibuka abacu badusize. Icyo gihe biraguhesha imbaraga zo kumva ko ugomba gukomera. Banza wiyumvemo ko koko ubabaye. Niwumva ko ubabaye, uriyumvamo intege zo kumva ko ugomba gukomera. Ikindi kintu, reka mbabwire ngo tuzahure twese hariya kwibuka. Ikindi kintu cya kabiri, tubwirane ko tugomba gukomera. Uganirize mugenzi wawe muzaba muri kumwe, tuganire, abapasitori batuganirire, batwumvishe ijambo rivuga ngo gukomera. Rero mu gihe waganiriye na mugenzi wawe ukumva ijambo, uzumva ko ukomeye. Uko nje niko mbyumva. Ikindi kandi cya gatatu, gerageza wumve ko ibi bintu bizarangira, wumve ko bino bihe by'agahinda bizagera igihe bikarangira. Hari igihe tuzahesha bariya bene wacu ubutabera badusize, hari igihe tuzahesha ba mama badusize tukabahesha ubutabera, hari igihe tuzahesha ba data hariya badusize tukabahesha ubutabera, hari igihe tuzahe barumuna bacu na basaza bacu na bakuru bacu bagiye bazira uko baremye kuri uriya munsi wo mu Gatumba. Hari igihe tuzabahesha ishema, tukabahesha ubutabera. Ico gihe, iryo jambo mvuze ryo nari mvuze, tugomba kwiyumvamo ko ibi bihe bizarangira. Niba wiyumvamo ko bino bihe by'agahinda bizarangira, bizagutera imbaraga zo kumva ko ugomba gukomera. Rero komera, ibi bihe bizarangira. Komera, uganirize mugenzi wawe nawe uri muri iki kibazo, bizagenda neza. Muri make tuzumva ko dukomeye. Njye ni nk'uko nabyumvaga. Reka mbwire umushitsi wacu nawe atubwire uko nawe abyumva. Yego, gukomera ni ingenzi. ingenzi muri ibi bihe bigoye. Gukomera ni ingenzi cyane cyane mu bwoko bwacu. Twahuye n'ibihe byinshi bigoye kandi bidukomereye, ariko muri ibyo bihe bigoye ntabwo tugomba kwiheba, nta nubwo tugomba gucika intege, ahubwo tugomba kwiremamo icyizere, tukiremamo icyizere ndetse n'ubushobozi kugira ngo tubashe kwikura muri ibi bibazo turimo, turebe ko ejo hacu ni heza. Ntabwo twaremewe guhora turi mu bibazo. Ejo ni heza, tuzaba twishimye, tumeze neza. Rero njyewe icyo numva nababwira ni uko twakwikura, twashaka uburyo twibohora tukava mu gahinda, tukareka guheranwa n'agahinda, tukiremamo ibyishimo. Tukiyumvishamo ko nyine bizarangira. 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 Rero ugomba kwiremamo ibyishimo, wowe wese udukurikiye uri mu Nta joro gahinda. ridaca. Nta joro ridaca, nta kitagira iherezo. Aka gahinda turimo ubu ngubu kazagira iherezo. Ibi bibazo turimo kuri ubu ngubu bizarangira. Umunyamurenge nawe azabona amahoro, umunyamurenge azabona ubutabera, umunyamurenge aziyumva nawe nk'ubundi bwoko bwose bumeze neza. Ikintu mugomba gukora koko, nk'uko umushyitsi wacu yaratubwiye, yizere, wirememo icyizere cyo kumva imbaraga. Ubundi ugomba kwiyizera mbere y'uko abandi bakwizera. Ugomba kwiremamo imbaraga mbere y'uko abandi bose bazikuremamo. Mbere yo kubwira umuntu ngo komera, rero banza ukomere wowe ubwawe, hanyuma ubone kubwira undi ngo komera. Niyo mpamvu twese tugomba gukomera, tugakomezanya nyine niho Muri bizagenda. ubu buzima bw'abantu ni ugushigikirana. Cyane. Nta mpamvu ya bamwe kuba bari mu kibazo, abandi bagasa nk'abatakirimo. Kandi buriya ijambo Tugomba kuba mu kibazo twese tukiyumvisa ijambo. Cyane, ijambo komera ni ijambo rikomeye. Nicyo mbabwiye kuri aka kanya: komera, ihere ukomere, hanyuma uje gukomeza abandi. Ese munyamurenge, nudakomera, uriya muntu wabuze murumuna we, cyangwa wabuze mukuru we, cyangwa wabuze mama wiwe azakomera? Ese munyamurenge, nudakomera, uriya mupapa wabuze umuryango we wose, iwe akigwa ntakabona ararokotse, iwe azakomera wowe utakomeye kugira ngo uje kumukomeza? Rero dukomere, dukomeze abandi. Ni nkacyo twababwiraga kuri uyu munsi wa none. Reka muri ibi bihe turimo twibuke twiyubaka, mbese dukomere, twibuke twiyubake. Kwibuka ntabwo ari inzigo, ahubwo ni uguhora twibuka abacu kugira ngo tubaheshe agaciro. Ariko nta nzigo tuba dufite ngo tugume twibuke ngo ba nyanaka batugiriye nabi. Byari ngombwa ko bibaho. Buriya nta kintu cyiza kibaho ari igishyitsi. Byari ngombwa ko bibaho, ariko kandi tugomba guhora twibuka, tukaniyubaka, tukumva imbaraga, tukumva intege, tugakomera. Niko kwiyubaka. Ni nk'uko nguko ntabwo nawe ubyumva. Rero abantu mwese twabanye, muri kubona ko tutishimye, muri kubona ko tutamerewe neza, tuje dufite agahinda. Icyo dushaka kubabwira gusa, dukomere, dukomere twese muri ibi bihe bitatworoheye, mwumve ko mukomeye. Rero mwakoze kubana natwe. Hanyuma mwebwe mwese mugiye kubona ikiganiro kuri aka kanya, tuzahure twese kwibuka. Niba uri muri Amerika, mufite igihe mwapanze muzibukira. Niba uri muri Afurika, mufite igihe mwapanze muzibukira. Niba muri mu Burayi, mwese mufite igihe mwapanze muzibukira. Buri wese azitabire kuja kwibuka, kuko twese tugomba kwibuka tuniyubaka. Mboneraho n'akanya gato ko kubwira abantu bataja bibuka, bakabona ko ari ibintu byoroshe: mwibuke, mushigikire abandi, twibuke. Umeze gute wowe utazubasha gushigikira bagenzi bawe mu kababaro? Ntabwo waba uri umuntu, ahubwo umeze ukundi kuntu natwe tutazi. Icyo mbasaba, mureke twibuke twebwe twese tuniyubaka, twese duhurire hamwe aho abandi bibukira, tubashe kwibuka. Abari mu Rwanda ndakeka bibutse, abari mu Bugande bibutse, bagize neza, n'abandi bari ahandi hose bataribuka, muzitabire kwibuka, twibuke tuniyubaka. Murakoze. Mwibuke mukore subscribe ku batari bayikora. Turabakunda cyane, muri inshuti nziza. Bye.